Turi ku kibuga cya basketball giherereye ku Kimironko, tukaba rero twagiye gusura umukinnyi w'ikipe y'igihugu bamwita Mugeni Sabine. Benshi mwaramubonye, yari yambaye nimero 69 mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi yari imaze iminsi ibera muri arena. Tugiye kumusanga mu myitozo aho atuganiriza byinshi ku buzima bwe ndetse n'ibibazo byinshi nibaza ku bijyanye nawe, akaba ari ibyo ngibyo rero tugiye kuba tugarukaho. Sabine, meze neza cyane. Waramutse. Waramutse neza. Kigali gufashe itera, meze neza kabisa. Kigali ifashe neza. Uraryohewe? Naryohewe pe. Kwishimira nyuma yo gukina, gufata akanya nakareba n'umuryango. Ya kabisa, birumvikana. Abantu noneho baribaza Sabine ni muntu ki? Ni gute wibwira abantu? Ukigiye kumbibwira donc Sabine, kwambe cyo ni umunyarwanda. Umwana wakuriye ni Kigali, umwana wakuriye muri basket ko natangiye nkiri muto nk'imyaka 13. Nza gusanga basket natangiye ari umukino, ariko biza kuba uburyo bwo kubaho. Kuko natangiye ndi muto, nza kuyikomeza mu mashuri yose aho nagiye ngira. Basket niyo yagiye imfasha no kugira nk'inshuti, kumenyana n'abantu. Nari kujya njya kuba hanze. Ngeze hanze, uburyo ugeze mu gihugu gishyashya utazi abantu, utazi n'uko bikorwa, biragorana. Ariko basket yaramfashije kuko ni nk'ururimi ruvugwa ahantu hose. Nk'iyo ugiye mu Bufaransa ukajya mu Bwongereza ukajya muri Amerika ukajya mu Rwanda, basket ihora ari basket. Donc ndi umuntu usanzwe ukina basket, ariko basket iri ku mutima, hanyuma nkaba ariko nk'ikite n'akandi kazi hirya. Akazi ko bijyanye bya IT natangiye ngirimbuka na ikipe imwe gusa. Kera bayitaga Generation 2000, niyo yaje kuvamo ubu ngubu UGB. Harimo abakobwa kera n'abahungu. Byatangiye ari nk'ikintu cyo gukora muri vakansi. Hari umukoci twaga Nizeyimana aza nawe atoza muri vakansi abana, araduhamagara nuko twagiye. Ariko nari nsanzwe nyirimo kuko mu muryango dufite umu-oncle wakinaga cyane, nuko ntekereza ari nayo mpamvu nabyihutiye kubera yuko basket yari isanzwe iri mu bintu mbona buri gihe. Hanyuma ubwo wakiniye UGB yonyine? UGB yonyine. Ubwo hari nka ryari? Reka nongere mbare, hari nko muri 98 cyangwa 99. Sabi, benshi bakubonye ejobundi mu ikipe y'igihugu yari iri mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi. Yego. Abantu baribaza igihe cyari giciyemo, aherukaga mu ikipe y'igihugu byari kuko duherukana ubwira ati byari 2010 mbere ikipe y'igihugu wenda yari imeze ite iherukamo. Iyo mperukamo ntabwo ko kijya gihe niyo yari ikipe y'igihugu yari ikomeye, sibyo? Niyo yari abakinnyi bari barimo nibo bakinnyi b'abahanga twari dufite, ariko noneho iyo tugiye kugereranya na ekipe dufite ubu ngubu, ibintu byarahindutse pe. Ibintu byarahindutse, ekipe irakomeye kurusha. Mu myaka 10 hari ibintu byinshi byabaye u Rwanda rwabashije kugeraho, byaba ari ku rwego rw'igihugu, byaba ni ku rwego rwa buri mukinnyi. Kumva nto basket ni iki, kumva kugira ngo mbashe gukina njye gushuta, ndaba ngombwa yuko nkomeza n'ukuboko kwanjye. Kera ntabwo twabyumvaga gutyo twese, ariko gahoro gahoro ibyo byose byaje byiyongeraho, noneho bigafasha yuko umukinnyi yari gukina hari tekinike, hari ingufu, hari igihaha, no kubigaragaza yuko hagati y'iyo myaka 10 amakipe yombi nibo ntabwo ari zimwe pe. Ariko nicyo cyiza kuko icyangombwa ni ugukomeza umuntu agenda azamuka. Ekipe yari irimo kongera kwisanga rero muri iyo ekipe jeune. Ekipe wasanze ute? Ekipe abakinnyi benshi nari mbazi kuko bari bato, nanjye ntibanzi ubwo nakinaga nti wenda bataravuga cyangwa bakiri bato. Nasanze ikipe nyine abantu, abana bafite ubwuzu, abana bafite igikundiro, nuko nari isanga. Bampaye, banyakiriye neza, banyakiriye nka mukuru wabo.
byari binashimishije ibyo twajya tuganira ukumva ndi kubabwira uko twabagaho mbere cyangwa ibyo byabaga uko yabaga imeze mbere bakumva biratangaje ntibanabyumva ati amo ntigutyo byagendaga ukumva ni ibintu badashobora gutekereza yuko ari uko yemeze hanyuma ikiza rwose ni uko iyo turi muri ekipe y'igihugu buriya intego aba ari imwe abantu tuva henshi ari abinaha ari abava hanze ari komisiyo aba ari imwe icyo rero cyo kiduhuza buri munsi buri gitondo saa sita nimugoroba byatumye rero tubasha no guhuriza no ku kibuga byari byaragenze bityo kugira ngo iyo myaka yose izemo tutongera kukubona mu ikipe y'igihugu byatewe cyane cyane hari ahantu umuntu agera mu buzima ugasanga wenda hajemo ibintu byinshi mu buzima nk'akazi noneho ugasanga kubifatanya biragoye kuko kuza guhagararira igihugu ni ishema rikomeye kandi iyo umuntu abyemeje agomba kuza akitanga wese muri iyo myaka rero byari bingoranye kubera yuko nange itangira gukora mvuye mu mashuri ntangiye gukora ari ibintu kubifatanya bigoranye ndabwanika mbe mendese mbanze ako kazi nkakore ubuzima baje gushakisha hariya ngo ningira imana nzagaruka hanyuma rero bikunze nubwo byatunguye hose ko nanjye byarantunguye ariko umugani byagenze bite kugira ngo abantu benshi baranibaza ababonye ka keteriviyu gatoya wabonaga comments nyinshi ibibaza ibanga ni irihe rituma umara iki gihe cyose ugikina kandi ni ukuboneka mu ikipe y'igihugu muri selekisiyo y'abakinnyi cumi na bangahe bivuze ko hari abo uba warushije kuko n'ikimenyimenyi n'umutoza baza guhamagara prestasiyo y'abakinnyi benshi akagenda agabanya kugeza final roost ibonetse ibanga ni irihe ryo kumara igihe kinini kandi ntabyita ko uri on top ukibasha gukina ku rwego rukomeye nk'ikipe y'igihugu ibanga nta rindi pe ni ukudahagarika kudahagarika kuko burya guhozaho ntibavuga iyo akantu gahozaho kamera nk'aho ari nka kavukire ariko navuga nubwo iyo uhojejeho ukomeza nyuga ugira iyo ngufu niyo turi kuvuga iyo basket cyangwa siporo ingufu zikomeza zihari hanyuma ariko n'ikindi kintu umuntu agomba kumenya uko umuntu akura bigusaba imbaraga nyinshi kugira ngo ukomeze ugaride yanifu sibyo izo mbaraga rero njyewe numvaga ntashobora gukora iki n'ikindi kitari kuzigumishaho sibyo ndavuga nti kuva nta kibazo kindi ifite kuva mfite aya mahirwe yo kubasha gukomeza kwiruka gusimbuka gukina nzabikora ko shampiyona ikomera niko wenda abakinnyi ubu bwabonera ko bakomeza n'ikipe y'igihugu yego no kujya gukina hanze rero kugerageza amahirwe abantu bakaba abapro ni imwe nabyo mu nzira ikomeza ikipe y'igihugu ubona hakorwa iki wenda kugira ngo umubare w'ababasha gukina hanze wiyongere noneho tugira abaprofesiyoneli benshi ntekereza kugira ngo abo hanze biyongere ni uko n'aba hano biyongere kuko umwana uzabasha kujya hanze ntabwo azagenda ngo atangirireyo atangirira hano wenda akagira amahirwe kubera yuko ya taneti yazamutse byagaragaye noneho akagira amahirwe kujya hanze kugira ngo abikomeze kurushaho ni ukuvuga ngo icya mbere mbona ni ugukomeza binaha umuntu akagira abana bato bagatangira basikete bakiri bato nabonye byaratangiye kuza cyane cyane mu bakobwa umuntu agakomeza abashishikariza kuza kuko iyo mbonye nka shampiyona wenda y'abahungu n'iy'abakobwa ubona ko harimo diferanse kuko abahungu bo ni benshi barabyitabiriye ni ugukangurira abana b'abakobwa hano burema bagatangira hakiri kare ababyeyi bakumva ko basikete ntabwo ari ikibuza kwiga umwana basikete ishobora kuba na oporutunite basikete cyangwa na siporo iyo ari yo yose guha amahirwe umwana nimba abishatse nimba afite inyota akamujyanayo kandi akamusapotinga ngiye mfite nk'akantu wenda ashobora kubabwira nkiri muto uko natangiye wenda ababyeyi banjye ntabwo bumvaga yuko basikete ishobora kuvamo ikintu nk'icyo byumvikana hari kera noneho akavuga ati se ko bikubuza kwiga amasaha buri gihe wakinnye ugataha ntabwo nk'iyo ninzaba nzarenga umwanya wa gatatu ndakwemeye nzayireka ni gutyo batumye banyemere gukina ataha nimba ukiga ugatsinda na basikete ukore urumva nari gusaba imbabazi presi kugira ngo nkine sibyo ariko ni uko nyine icyo gihe ubushobozi ntabwo bwari bumwe
none ubu ngubu dufite ubushobozi ndasaba ababyeyi ndashaka ndasaba buri mwana wese sibyo wayikunze ahiye magerageze kuko nta wumenya ikivamo navuga yuko bagomba iyo bagitangira no baze babikunde kandi bagitangira bemere yuko ntabwo umuntu azatsinda ako kanya ntabwo ibyo turi kwiga ntabwo umuntu abifata mu munsi umwe cyangwa mu mwaka umwe bifata igihe kinini ukuvuga ngo ni uguhozaho baze buri vakansi nimba hari kavu baze bayikore hanyuma bagende bareba yuko buri uko amezi ashira cyangwa imyaka ishira babone yuko bagenda biyongeraho sibyo icyo ni cyo cyangombwa bemere bagire patience baze kuko bifata igihe hanyuma na discipline sibyo ntabwo uyu munsi ninza ejo nkabirika nkazagaruka icyumweru gitaha ntabwo nanone ntabwo bizatanga umusaruro uhagije discipline ukaza ukumva ibyo bavuga kuko burya abakoci nabo baje bitanze baba bari kwigisha ibyo akubwira iyo utabikurikije ntago rezi bita iza nk'iyo umuntu yari ategereje hanyuma Sabine igice cyaba cy'ikiganiro cyacu abantu baribaza se Sabine ibibazo bindi nabyo nagiye mbona muri komenti arubatse ni umukobwa bakwegere ubwo si ubwo ngiye mfite hariya ubuzima bwanjye buri hariya nta mwana nagira ari wenda imana nimpa amahirwe bizaza abanyage rero nabwira bagume kure kuko ntabwo mfite umuntu hariya hanyuma akazi wakomeje kuvuga ko ubuzima bwawe buri hariya ese ni ubwa basketball cyangwa se hari akandi kazi wenda ubifatanya nabyo njye mfite akandi kazi mu buzima busanzwe burya aduka akazi kantunze njye mfite nkora mu bintu bya informatique nashinze za entreprise ikora consultance no dukora amarogisiyeri tugakorera abakiriya ba hariya hari nawe dukorera mu Rwanda ari nacyo kimwe mu bishimisha ari kubasha gukorana n'abiwacu basiketi kugeza ubu ni udusimpo nyine tugize ni pasiyo kuri njye ubu ngubu aya magingo aya kugaruka nyuma y'imyaka yose ukisanga umuntu bakakwakira hari abari banzi hari n'abashyashya bitera ubwuzu numvise nishimye ndibuka match ya mbere turi kuririmba indirimbo y'igihugu nari mfite n'amarira mu maso ndabashimira vraiment kandi ikindi numva nababwira ndakomereza wenda ngumye kuri basikete ni ugukomeza izo mbaraga zatangiwe yaba ari abo bana bumva bashaka gukina bakine yaba ari abo bakunzi b'umukino bakomeza bashyigikire kuko izatugeza kure cyane hanyuma no muri rusange njye nakwifuriza abanyarwanda burya nubwo tuba hanze urwanda ni urwacu urwanda nirwo rwatubyaye ni umutima ni urwanda dukomeze dutere imbere muri byose nk'uko umubyeyi wacu avuga twiha agaciro murakoze cyane tarakoze.